Nari mfite musaza wanjye, nari mfite basaza banjye batatu. Noneho umwe ahagera ababwira nti: "Wampaye umunani." Ati: "Sanga musaza wacu, musaza wawe mukuru." Musaza wanjye ati: "Inyota yakujyanye ntizakugarure." Ngo nkatereranya kibana ngataha. Bukeye njya kumva numva ngo haje komite y'ubutaka, ngo na groupe de dialogue. Bati nahaje umunsi umwe, ndaza ndicara, nkurikira ibibazo abaturage bafite, noneho nditahira. Burakeye njya kuraguza, ndaguriza musaza wanjye. Imana yanjye wazana agapfa aho kugira ngo arinde kunyima ubutaka. Ndagiye, ngiye nsanga umupfumu ntawe uhari, nsanze ntawe uhari ndagaruka. Bukeye ibi biganiro bibera ahantu hitwa muri Nyamirongo mu kagari ka Nyungwe. Ndagiye, ikibazo ndagitanze, ngitanze bati: "Noneho tuzajya mu kagari ka Shema." Basaza wanjye barabatumira, nanjye barantumira, ndagiye. Turucishijeho ntawegeraga undi. Musaza wanjye yanga kunyegera, nanjye nkanga kumwegera kuko byari bikomeye. Baratwigishije, musaza wanjye aranyuzwe, nanjye ndanyuzwe. Baraje bashyize hasi ubutaka, komite y'ubutaka iraza, groupe de dialogue iraza, iratugabanya twese, nta mwana warushije undi. Umukobwa mbona umunani, ubwo nabo babona umunani. Bukeye ngiye kubona mbona musaza wanjye yenze inzoga, aje kunsura atajya agasura. Nkabashima ino komite y'ubutaka, nkabashima groupe de dialogue, bano bantu bashyizeho ibiganiro. Ubu musaza wanjye dore nguyu pe, turahura tukaganira, tukaramukanya, tubanye neza. Murakoze. Tuze tubwiye ibintu bisubizamo intege. Na musaza we ariko ubwo yatubwiye. Wagira icyo tubwira? Tubwire nawe uko wumvaga bimeze, uko byarangiye. Nanjye numvaga ntabyumva neza, ariko naje kugira gahunda kubaho ko nibyo ugomba guha mushiki wanjye. N'ubu nabishimira Imana kuko byagenze neza, na n'ubu tuzongera dusangire nta kibazo.